harimo Clarisse Karasira ndetse na Mama Cecile ndetse na Christian uturutse mu itsinda ribyina ryitwa Rihame. Nagira ngo nsabe abanyamakuru bateriye gukoresha kamera ndetse n'abari hanze ko twakinjira, ubundi tukicara intebe zirahari tugatangira gahunda yacu. Yego, murakoze. Nk'uko mwabibonye mu butumwa mwahawe rero, murakoze. Narimo mvuga ngo nk'uko mwabibonye mu butumwa mwakiriye ubutumire, turi hano ku butumire bwa Bwiza Media ifatanyije na Habub Asbel ndetse n'umushanana Media. Ni ubufatanye bw'abanyarwanda baba hano mu gihugu ndetse n'abo muri diaspora bateguye kino gitaramo bise Ikirenga mu Bahizi ku nshuro yayo ya mbere 2020, kandi ku bufatanye bugiye butandukanye n'ibigo bikomeye hano mu gihugu cyacu harimo Airtel ndetse na Monaco Coffee igira ibinyobwa bitandukanye muri kubona hano imbere yanyu n'ibitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye muri kubona kuri kiriya cyapa. Rero ni igitaramo cyabanje kujya inama yakibanjirije yasobanura ku mushinga y'abayoboye byatambutse, ariko uyu munsi badutumiye ngo batubwire uko igitaramo giteye n'uko giteguye. Rero muraza kunyemerera nze guhereza umwanya abantu bo muri Bwiza Media badusobanurire, maze no kuduhera n'umwanya n'abandi bafatanyije. Reka nkosore gatoya yavuze mu Kirenga mu Rwanda, mu Kirenga mu Rwanda, mu Kinyarwanda cyane. Rero nta kindi navuga usibye kubashimira ubushize twari turi kumwe ubwo twakoraga ikiganiro n'abanyamakuru tubageza n'ibijyanye n'umushinga, umushinga nyarwanda y'ubuhanzi, umushinga cyangwa se igikorwa kigamije gushimira umuhanzi wagize uruhare mu kwamamaza umuco w'u Rwanda mu buryo bwo kuririmba no kuwusakaza. Harabona ntibibeshye, abantu bafatanyije dufatanyije muri iki gikorwa ni abantu bitwa Karibu ASBL. We sinzi ukuntu yabyize. Karibu ASBL ni Abanyarwanda bakorera mu Bubiligi, n'ubundi aho bakora ibintu bijyanye n'umuco. Hakaba harimo n'abandi bitwa umushanana n'abandi bitwa abacukuzi b'umuco n'amateka. Ikiduhagarariza hano cyangwa se kitwicaje hano nta kindi ni igikorwa gishingiye ku muco, igikorwa gishingiye ku muhanzi uri mu bijyanye n'umuco, igikorwa gishingiye umushinga no kumuha agaciro akwiriye. Ubushize twari twabisobanura, ariko n'ubundi turongera tubisobanure. Abagira ngo nakire Omar, Omar uhagarariye Karibu ASBL, abasobanure cyangwa se ababwire mu ncamake uburyo umuhanzi ashobora kuba urufatiro cyangwa ashobora kuba inkingi ya mwamba mu kwamamaza umuco no kuwusakaza. Ndumva nakwakira Omar mu gitoya, hanyuma tukagira ikibazo byacu. Kandi uyu munsi wa none ikintu twabahamagariye ni ukubamenyesha aho iki gikorwa kigeze, dore ko gisigaje iminsi ine. Igikorwa kizaba ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatatu, ejo ku cyumweru, aho tuzashimira umuhanzi Cecile Kayirebwa nk'umuhanzi wagize uruhare runini mu kwamamaza no kurinda umuco w'u Rwanda. Ni igitaramo kizitabirwa n'abahanzi batandukanye, wenda reka basubiremo, barimo Maria Yohana, barimo Clarisse Karasira, barimo Jules Sentore, barimo Mani Maritse, barimo Muyango, barimo Itorero Rihame, bakabamo n'ababeramuco. Rero numva nta mwanya nyuma bakabafasha kubasobanurira, hanyuma tugakomeza. Murakoze.
Ujangibyo, uteretse mbega byo ni ibyanyu, ukaza kwiyakira nta kibazo. Wakoresha ingi ngumva yivuga neza. Murakoze. Ndabashimire ko nk'uko mugenzi wanjye Helen yabivuze, bashimire kuba kwitabiriye bwa kabiri iki kiganiro n'abanyamakuru, itangazamakuru bitandukanye.
bigiye runaka tukazasengera n'abazadukomokaho binyuze muri abangaba kurusha izindi ngeri izo ari zo zose. Nibwo twaje umuco wo kwandika no gusoma, ariko nyamara urabizi abasoma ni bake n'abandika ni bake, umuco ntabwo wagenda ngo aho umuco ngeri zawo ugire mu bitabo wavuye mu cyo bita kuba umuco wo kubaho ubuzima bubaho kujya mu bitabo no mu masomero ariko bagiye ari bake. Aba rero ni batuma bagihuza rubanda n'umuco. Niyo mpamvu twifuje ko abanyarwanda twumva icyo tukabashimira ku ruhare bagize mu kwamamaza no gutuma tukibasha kugira ingeri zimwe na zimwe z'umuco babaho zigataka. Ndabashimiye rero ikintu byo muvuge ikibazo cy'umushinga w'umukozi. Arakoze cyane. Nagira ngo rero mbere yuko tukuza kugira umwanya w'ibibazo byacu, tuze no kubanza twakire bano bahanzi dufite baze kugira icyo batubwira ko abiteguye igitaramo, niba bitari bagore ubundi yuko bo nk'abantu ku giti cyabo ngo biteguye. Ubwo rero umwanya ni uwanyu, uwaza kuza kuba afite ikibazo yaza kugira gutya abamanitse ari imbere. Uratwibwira n'ikinyamakuru ubundi. Urakoze. Nitwa Emmanuel Nsengiyumva nkorera igihe.com. Nshaka kubaza nako si n'ikibazo, ni Clarisse Karasira nshaka ko atuganiriza gatoya. Atangiye umuziki kuva utangiye kugeza n'uyu munsi, yabonye kuvuga ko umwe mu bantu areberaho ari Cecile Kayirebwa. Uyu munsi baricaranye kandi Cecile nawe ejo bundi mu biganiro yagiye agirana n'abanyamakuru batandukanye, nawe yavuze ko umwe mu bahanzi kazabona mu Rwanda bahagaze donc bashobora kuzamusigariraho cyangwa se abona ejo hazaza h'umuziki w'u Rwanda. Clarisse yamuvuze. So Clarisse, bivuze iki kuba wicaye hafi y'uwo mubyeyi, hanyuma usibye igitaramo mugiye gukorana hari indi mishinga runaka ubona yagufashamo, harimo n'indirimbo? Of course kujya mushobora gukora n'indirimbo ikaba yatera yakongera intambwe zawe. Murakoze. Icyo nasubiza ni iby'igiciro cyinshi cyane kuba ngezaho nicarana nawe. Ndabimushimira cyane kuko ari mu bantu babigizemo n'uruhare kuva na kera ngitangira umuziki. Naramukundaga ariko mva ndasubiramo, nari ndi kuvuga ngo ni iby'igiciro cyinshi cyane kuko kuva na kera ngitangira umuziki naramukundaga cyane, narabimubwiye, ariko numva ntabwo mfite uburyo nzamugeraho. Ndabyibuka bwa mbere duhura twahuriye mu gitaramo cy'Inyamibwa mugwamo bitaraba, ariko numva twagumana nyine tugataramana, ariko ntabwo byashobokaga kuko ntabwo nari nakageraho nabasha kuririmbana nawe. Twagiye tugirana ibihe byiza, ndamushimira cyane. Ni iby'agaciro kanini cyane kuri njyewe kandi ndabimushimira, nkabishimira n'abateguye iki gitaramo. Ikindi navuga ni umuntu atabona uko agereranya, yagize uruhare runini mu gusigasira umuziki nyarwanda, umuziki nyarwanda ku buryo hari n'igihe ntekereza ko kubona abantu bagwa mu ntege bakora nk'ibyo bakoze. Arakoze. Undi umwe uba ufite ikibazo rero wamanitse. Arakoze. Nitwa Pascal Bakomere, ni umunyamakuru w'ikinyamakuru Impamba.com. Ikibazo cyanjye cya mbere ndakibaza Kayirebwa, akimara kumenya ko ari we watoranyijwe kuri inshuro ya mbere mu bahanzi bazashimirwa, yabyakiriye gute
muri make ushobora umuziki umuziki we kibazo kindi cya kabiri ndakibaza bwiza mukurikije ukuntu mwateguye iki gitaramo ubu ngubu murumva ibyo mwari mukeneye mugeze bakangaye ku ijana byaba byiza kuko biragaragara ko ari igitaramo gihenze ukaba waratubwira ingengo bije yacyo murakoze nawe n'ukuntu ndigusubiza ibyo bintu kuko nari neza kuzabasubiza birangiye ibi bintu byakozwe n'aba bantu bateranye bo babikora mu buryo babitekereje ubwabo bagomba kubimbwira ko bigomba ari ibintu bizambaho ariko ubundi imishinga ni uwawe rwose pe wose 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 kuba rero barasanze ari ibyo bakwiriye guha iyo shimwe ndabishima urumva nta kindi nabo ndabishima cyane ndabishima rwose kandi genda basezeranya yuko zakomeza iyo nshingano nkayikomeza ntazacogura kereka igihe ntazaba agibasha nibyo cya kabiri Pascal yabajije ingengo y'imari kugeza ubu biragoye ko umuntu yabasha kuyibara yose ariko namubwira ko ingengo y'imari iki gitaramo iyo tubara ariko birahindagurika kuko haba harimo challenge nyinshi cyane zituma hari ibintu bimwe na bimwe agenda ahura nabyo nakubwira ko iri hagati ya miliyoni 20 na miliyoni 30 hanyuma ku myiteguro y'igitaramo imyiteguro y'igitaramo nacyo nakubwira ko kugeza umunsi wa none harabura umunsi gusa vuba ngo ku cyumweru biratinze ubundi dutarame nakubwira ko ku ruhande rwacu nibura turi nko kuri 80% kuko bose nturagera ntabwo navuga 100% kuko aho tuzakorera turabafite ibyangombwa byose turabifite abahanzi bariteguye bari mu marepetisiyo muri make rero igitaramo harabura umunsi ubwo munsi nugera bizaba bibaye 100% ndumva hari icyo gisubizo nyine murakoze undi murakoze nitwa Rashid naje mpagarariye Renaissance Actu ikibazo cyane nkabaza mama aratubwira intego y'iki gitaramo mu rurimi rw'igifaransa kugira ngo ikinyamakuru dukorera baze kubona amakontingi icya kabiri nk'umuntu uturutse muri diaspora hanze avuga ko iki gitaramo gahunda yacyo ni ugushishikariza abantu cyangwa gukwirakwiza umuco nyarwanda mu rwanda mu rwanda nyine umuco nyarwanda uracyahari urakomeye ahubwo iki gitaramo hari gahunda yuko cyabera hanze aho ngaho ariho tubona wenda umuco nyarwanda ugenda wibagirana ikibazo cya mbere cyo numva twaza kugirana umwanya wihariye kugira ngo mbashe gusubiza ibibazo mu bufaransa ku kibazo cya kabiri nibyo koko mu by'ukuri ntabwo ari ubwa mbere ndi mu gitaramo mu mahanga turabigira burya abantu bajya bakeka ko tuba mu mahanga twibagirwa ku muco cyane ntabwo ariko bimeze turagerageza umugabo natanga ni ese na mutando ubwo ari kuba tegura ibitaramo byinshi natwakoranye ibindi nawe mu rwanda kugira ngo twite mu mahanga kugira ngo dukomeze tubonye umuco uza ducika biragoye nyine wenda ku bana bari mu babyirukiye hariya bagenda bahura n'ibibazo kubera ko baba mu hari ibindi byinshi bibarera kuruta ababyeyi babo ariko turagerageza kandi turabikora kenshi gahunda nyinshi zirahari hirya no hino zirahari ibice reka mbere wenda ku icyo cya nyuma umwari yari amaze no kubivuga ubu se we washidikanya ko Cecile Kayirebwa atashaka jandosho wenda ikindi reka nguhe fagiteri wenda yindi Kayirebwa afite indirimbo ebyiri indirimbo imwe yafunguraga Radio Rwanda kuva Radio Rwanda yatangira afite indi ya kabiri Andrea yabivuze
ya fumbura kwa radio muhabura indi muhanzi urabi gira hano mu muzi so ndumva byo byo nyine bihagije hanyuma ari cyo cyo yibagiwe yego nyamukuru igihembo ndagira ngo ngeka atari igihembo ishimwe ishimwe bibaye gushimba so ubwo ngo ndagushimye wabibaye ikingenzi nuko tuzashimira ikingenzi nuko mutima dufite byo nyine gutegura uyu munsi urebe igihe tumaze tuwutegurira mwebwe mwabimenye wenda mu mezi birashize ariko hashize umwaka aricyo kintu turiho twebwe dutegura uyu munsi niyo mpamvu ntabwo twabyihe twe dufite uko tuzamushimira afite ishimwe azabona ariko nawe uzaza ufite ishimwe ryawe nabivuze uzaza uzanye ya nka yawe uzaza uzanye icyo ufite cyose icy'ingenzi ni ugushima ni ukuvuga ngo ni ukumushimira hanyuma ikindi nababwira ndibagiwe ni uko muzabwira mu Rwanda mbona ko izaza kubafasha gutanga ibyo kunywa ibyo kurya ubwo urumva ko ntabwo ari umunsi wo kwigunga ni umunsi wo kwishima tunywa tunarya byose nyine tunatarama murakoze murakoze cyane kugira ngo rero mumfashe hari icyo mwari yumvishije ko ngiraho ikibazo cy'uriya muvandimwe Robert ni cyiza ariko gusa icyo nshaka kongeraho Kayiranga arakivuze aragisobanuye abantu be kubibaza ko ari umunsi wo guhemba nta gihembo gihari ariko ni ukuvuga ngo kuko nabibabwiye icyo kintu cy'uko twemeraga ko abahanzi ari bakugezaho umuco wasanga umuco w'uburinga gikwiye mu gifatanyije na Rekonesansi ntabwo nabona uko kugeza ntabwo byumvikana Rekonesansi ni ukuvuga ngo twemere ko abantu badufitiye akamaro biduha rero ideni kuri bo none turavuga tuti reka nibura ngira ngo murabona ko Kayirebwa ari mu cyiciro gihuza igiciro bibiri igiciro by'abantu bahise n'abantu b'uyu munsi ngira ngo nabo murebe bamukikije nabo nawe akomora iyo nganzo n'abantu bakuru tukivuza ngo ubwo ari hagati y'ibyo byiciro byombi hagati ingamba zombi hagati y'aba agomba abanyarwanda kuba kumushimira nibura ako kamaro yakoze kumushimira rero ntabwo bigira Kayiranga ari uzi bigira igiciro runaka ariko nibura cyaduhagurukije gikomeye ni ukugira ngo tubimubwire gihari tumubwire ngo warakoze ariko tubimubwire gihari ngira ngo ukunze kumva amadisikuru abantu basoma cyane cyane berekeje umuntu ukaruza uzaze wari umunyeri muri igitangaza bakamuvuga ibigwi ndashaka ko abanyarwanda buhari mubyemera ibyo bintu muzabimubwira gihari umuhanzi wese tuzashyira imbere yanyu n'umwaka utanu utakurikiraho tuzabona umwanya wo kumubwira akiri imbere nibura nawe bimugere ku mutima kubera ko abantu bamenye ko yagize akamaro muri bo aho kugira ngo tuzabone disikuru bitagiye kandi twarabanye nicyo kiragira ngo nongereho gikomeye kuri leta murakoze amare muri kugira meditasiyo turi gusoza kandi umubyeyi arananiwe murakoze yitwa MC Kiwamure ikibazo ribaza naza kukibaza niba ari biza imeze kugisubiza cyangwa se niba ari komite yateguye ikirenga mu bahanzi gushima birumvikana n'ingarukiramwaka ni igitaramo nabamo gushima no gushima uzajya ugaruka buri mwaka ese muzajya murateganya gushima kuzamushimira abahanzi bakiriho cyangwa amategeko yari ubuzajya gushimira abatakiriho ngo urugero nabwabariza bari n'abasubira ntabwo nacyumvishe ubu ngubu wenda umara na nyugana ariko ngira ngo umara yari yakivuze icya mbere umara yaravuze ni uko tugomba gushimira abatakiriho ntituzamvuga njye narapfuye wavuze nyirwo so abanyarwanda dukunze gushimira abantu yari mwiza ari mbere twe turashaka kubikora abantu bakiriho tutibagiwe n'abo ngabo bapfuye umwaka utaha wenda bizagaragaramo muzabibona kuko umushinga ni munini cyane ariko ikigenderewe no gushimira abahanzi bagize uruhare mu kwamamaza umuco iyo uvuze abahanzi bagize uruhare mu kwamamaza umuco ntabwo uvuze ngo abapfuye cyangwa abakiriho ariko cyane duhere ku bakiriho ndumva cyumvikanye hari undi adusoreze kuri uyu amasegonda make ni
urakoze cyane babyeyi nitwa Irene muri Indarabi ndabiga amakuru bayisigatiwe igitaramo mamuje kubyumva kenshi ndetse no mu bicyamamaza nyine harimo amakuru kenshi urashimira Cecile Kayirebwa umuhanzi nyine Israel Mbanguzi mu cyumweru byiza ariko nka konsepti y'igitaramo ubona ko umuntu yakwibaza ati kuki gushima mbese gushimira umuhanzi umuco mwiza biri bugombere igitaramo aho kwishyushye abantu bari buze kureba uko umuntu ashimirwa nabo bagafatanya kurushimana ese nta mafaranga bazishyura azakoreshwa mu kumushimira cyangwa sebyo cyangwa biri busabe ko we nawe ari gutaramira abantu baje kumushimira sinzi nimba Kayiranga na Omari mwacyumvise murakoze nubwo atari njye wateguye icyo gitaramo wenda nanjye ndi mu bakitabira impamvu ya mbere ni uko nta hantu na hamwe dukorera umuziki tugomba kuwutangira ubuntu kuko music ikorwa hatanzwe amafaranga ibyo mwese murabizi ubwo rero igihe cyose tutaramye atari twe twatekereje kubitanga wenda kuko impamvu runaka ziri humanitaire idakunze abantu bareba music bagomba kwishyura icyo ni cyo niyo mpamvu ya mbere numva ntibishoboka ko wabona kiriya gitaramo abantu batishyuye ko no mu kugitegura ubwabo watangwa amafaranga muri buno buzima turimo bwa Kigali si nibaza ko ibyo bikibazwaho murakoze nawe marereka maritine yagisubije ku buryo tekinike nk'umuntu umumenyereye ubikoramo byiza cyane ariko njyewe ndagira ngo mbaze n'umuranga w'abanyamakuru kandi nanjye bagiye buze uyu munsi cyangwa se uyu mwanya ntabwo mubona ko bikwiye ko Kayirebwa igihe yahereye kuririmbira aho twibuze kumuririmbira ntibibuze ibyo ntabwo utazi kuririmba basaba yararimbye ngo ntibigomba kumvitabi cyangwa kumuzayirwara utazi kuririmba utazi guhimba arembeza abandi aho utazi kuririmba navuze ko muri mu muco nyarwanda ubundi butumwa bwose bwabaga kugirango bwacaga mu ndirimbo ko ndiko byahoze nibyo dushaka kuvuga ubu n'ubwo ndabona objective ndaza kuzimubwira ariko zoboko inkega ko kuri uriya munsi kedise gushimira umuhanzi wakoze ibikomeye yagombye kwicara tukamutaraga ibikomeye gusa nyine umuhanzi n'umuhanzi hari ibintu mugira igiti ariko uriya munsi si uwakere bwo kuturirimbira nitwe wo kuririmbira Kayirebwa nitwe wo gutaramira Kayirebwa agaro musubiho munsi ni uwacu wo kubitura iyo rekonesanse y'imyaka 60 akoze natwe tukaza nk'abanyarwanda ikindi rero nyine ngo bamaze ibibazo byo kwishyura ibyo kwishyuza rero tukabigenza dute se ariko bari kumanita byiza muri iki kigo arakoze munyemere rero dushimire yanakereye aje kudusuzuma urakoze nitwa Christophe Daezo mwerera hano naha yango maze Kayirebwa ni umuntu mukuru wabaye mu bihe bitandukanye dufite turi mu bihe bavuga abantu bagwa abantu bataye umuco cyane umuco nyarwanda cyane cyane mu byiruko ndagira ngo atugereranyirize atubwire experience mu gihe mu bihe byabo bari bakiri batoya kugeza ubu ngubu abona trend imeze ite bamwe bavuga ngo ni iterambere abandi mu muco urakura noneho anatubwire uko abona urubyiruko rwagakwiye kwitwara nka recommendations uburyo rwagakwiye kwitwara muri ibi bihe tugezeho by'iterambere kandi rurute ku muco nk'uko bikunze kuvugwa murakoze Christophe reka Omari nibagiye kumubabwira Omari yizi bijyanye n'umuco reka kubwira na mukuru yakoreye mu rugo rufite umuco reka ari we ubikubwira
kayireka no batari yo kumubaza aho guba ari kubaza kubyanya ku hanze zo dikiri bo yarakoze ibibazo by'umukuru abajije abaza ikibazo cy'itekinike ikibazo cy'umuco ntabwo ari ibibazo bibazwa umuhanzi nka kayirwa wenyine by'umwihariko ni abantu twese twabibona ariko ni ikibazo cy'itekinike ku muco nagira ngo mbasabe niba mushaka kuzabijyamo ikiganiro igihe ngiye nk'uko iranga bivuze ibintu by'umuco nabibayemo aranabyize uzashaka ni ikibazo cy'ihindagurika ry'umuco ntabwo ari ikibazo cy'umuntu si umuntu wabayeho abandi batarabaho ahubwo ni ihinduka nibyo bita mitasiyo ya sosiyete igenda ihinduka yivugurura yivugurura kugira ngo ni ikibazo tekinike cy'umuco buriya mu bishatse tubahaye ikiganiro ukwacyo gihari umuco ariko utari umuntu ku giti cye urakoze barakoze cyane munyemerere kanjye nakoreye abagore mu bize ishuri ry'igitabo bwa ecole sociale aricyo kigenewe promotion de la femme mu gifaransa ni ukuvuga kugira ngo abagore batere imbere abatarabonye umwanya wo kwiga cyangwa uburyo batera imbere bigishwe ibyo abandi bose bagomba kumenya by'intangiriro y'ubuzima ubwo rero urumva ni uburyo bwinshi cyane bwo gukunda uwo munsi ntakindi murakoze undi ufite ikibazo byaba byiza dufashe ibibazo byinshi kubisubiza na bitanu absolument faux parce que
La mobilisation que j'ai faite, c'est une mobilisation culturelle, pas politique. Et je vous assure qu'en 90, j'avais commencé à chanter, déjà en 70, même en 60. Donc, c'est pas ça qui m'a motivée. Si cette chanson a existé, c'est une chanson qu'ils ont, que quelques-uns ont choisi pour faire l'ouverture de Mouhamoura. Mais quand je l'ai inventé, ça n'avait rien à voir. Si vous écoutez les paroles, je parle de la beauté du Rwanda dans toute sa plénitude. Je ne parle pas de politique, ni de mobilisation politique, ni de soldats, ni de guerre, ni... rien du tout. Ni même on vit le Rwanda, si tout le monde comprend qui est le Rwanda. Ils savent bien que moi j'étais en extase devant la beauté du Rwanda. Et si quelqu'un l'a choisi, moi je lui en remercie. Et s'il a mobilisé d'autres choses bonnes, je lui en remercie. Mais ce n'était pas l'intention. Voilà. L'autre question, c'était quoi? Les meilleurs. Le meilleur moment de votre vie est le meilleur. Pour la première chanson. Le meilleur moment de ma vie, c'est les soirées passées avec mon père et ma famille. À chanter tous les soirs que Dieu fait avant d'aller dormir. Ça, c'était la joie et je ne pourrais pas vous dire trois chansons ou quatre parce que j'ai toujours chanté. Que ce soit le latin que mon père nous apprenait, qui était un grand séminariste et un chrétien convaincu, ou que ce soit le français que j'ai chanté les années 60. Les Adamo, les François Hardy, les... voilà, et Johnny Hallyday, pendant toute mon adolescence, on chantait que le français, c'était la mode. Après, je me suis consacrée à la chanson rwandaise et l'histoire, mon histoire a fait que je me suis vraiment consacrée dessus parce que je me sentais aussi, j'avais envie de transmettre ma culture ailleurs quand je n'étais plus dans le pays et aussi d'aider les jeunes à rester en soudé autour d'une culture et d'une langue. Voilà, c'est comme ça. Les trois premières chansons, les meilleures de votre vie, que vous avez composées vous-même, qui sont de votre veine, qui sont de votre création personnelle. Ma création personnelle. Inyane de Mouhalaké est une chanson que j'ai chantée à 20 ans. Pour Rosalia Gicanda, la dernière reine du Rwanda. Et je n'étais pas chanteuse, je me chantais, c'est tout. Mais de toute façon, il n'y avait pas de profession du chant ici à ce moment-là. J'étais encore à mon travail de fin d'études. Voilà, c'est lui. L'autre que j'ai aimé chanter, c'est Mariwa Temba, Mariwa Liki, est un extrait d'un grand poème de Lubaba Sifria, qui était mon poète préféré, qui le reste d'ailleurs. Et c'est un très grand poème. J'ai pris un extrait parce que... Le titre. Marebe Atembara Mariouz. Marebe Atembara Mariouz. Il ne faut pas me demander de traduire. C'est l'hymne à la beauté. Pardon? C'est l'hymne à la beauté, à Marimoria, à Thème à Marimoria. Absolument. Et la troisième chanson? C'est un examen ou quoi? Allez-y. Vous savez qu'il est difficile de choisir parmi ces chansons comment elles se suivent. L'autre chanson, je vais vous répondre. L'autre chanson, c'est le Rwanda que j'ai chanté. La première fois que j'ai pu revenir au Rwanda avec mon visa par Kanombe. J'ai chanté le Rwanda et j'ai chanté Iwacu Sikurikiyane. Voilà. Donc, je vous en ai donné quatre lieux de trois. Est-ce que vous continuez toujours à créer votre belle n'a jamais créé? Vous êtes toujours fertile, productive, la chanson. Merci, André. Oui, absolument, je remercie le bon Dieu, je le reste encore toujours.
arakoze cyane reka twakire n'abandi ariko hari cyo ndi muvandimwe ari yabaje nagira ngo umuyobozi wa bwiza abanze asubize cyavugaga ko nta mpungenge mwamufite kuko icyumweru ari umunsi abantu baba bitegura kuruhuka ngo buke bajya mu kazi ko nta mpungenge mwamufite ku bwitabire bw'igitaramo icyo namubwira ni uko nta mpungenge nose wazigira gute ndi munyarwanda ko ni umucuruzi wakwemera ukarara utanaryama ariko ukaza kwizihiza igitaramo muri make nta mpungenge bayibyigiyemo umuntu yababona gute karaba bakiriho hanyuma ikindi kibazo nshaka kubabaza mufite ibihangano byiza kandi bikunzwe n'abanyarwanda ndetse n'abatari abanyarwanda bumva ururimi rw'ikinyarwanda ariko hari indirimbo zimwe na zimwe zirimo amagambo agiye akomeye umuntu adapfa gusobanukirwa bitewe n'ibanga ry'ubuhanzi ese mwaba muteganya kuzakora ririmbo indirimbo zanyu utunteganya kugenda kuzakora ririmbo indirimbo zanyu buriya rero indirimbo zose ni uko mu YouTube zateye mukaba mugenda mukishakira niyo mushaka naho ubundi zose ziri kuri CD kandi buri CD ifitemo icyane yanditsemo amagambo yose ibyo rero zirashoboka kuboneka ku Kirezi kuri Caritas bishobora no kuba komande kuri Facebook cyangwa ari wo hose ukayibona urumva naho rwabazigama se ukure kuza iyo yisemo yo nyine ngo abakobwa bagiye he ngo barapfuye cyangwa baracyariho abayibonyemo yababona he ni amatorero yagiye abaho nagiye nkora n'amatorero menshi cyane ubwo rero sinakubwira ngo bababona he nabo bagiye mu byabo cyangwa babitse bari abana tukirera akoze katwakira undi akoze yitwa Jean Pierre Mwana yandika mu kinyamakuru Rebero ikibazo cyane ndashaka kukibaza Mani Martin Omari yavuze yuko umuco usigaye mu buhanzi ese mwiteguye kuwusigasira hanyuma natubwire niba hari indirimbo waba uteganya gukora zijyanye n'umuco nyarwanda umubeshyeye ntabwo mbeshye ariko mfite no kujya gusura gatoya ntabwo navuze ko umuco usigaye mu bahanzi navuze ko abahanzi batwara umuco uri mu bantu bawusangiza abantu ariko umutima muri twese ariko abawuhererekanya kurusha abandi ni abahanzi mwami wita wamusubiza murakoze mbabaye ntakererewe ndetse kera icyo nakubwira ni uko sinavuga ko nitegura gusigasira umuco nyarwanda kuko ndabikora mu buzima bwa buri munsi no mu buhanzi bwanjye ikindi ni uko indirimbo n'uyu munsi ndazikora zishingiye ku muco kandi ntekereza ko ahubwo umuco uko abatubanjirije bawuvugaga nuko tuwuvuga bishobora gutandukana kubera ko tuba mu bihe bitandukanye kandi ibyo tukaba tugomba kubyemera murakoze yego undi umwe ndatekereza ntawundi niba ntawe niganye ijambo reka nongere nsubize umwanya umuyobozi wa bwiza atubwire igikurikira murakoze cyane nuko twabashimira kuza gufatanya natwe nafashe umwanya wanyu kuza kuganira natwe ndetse mwaranabikoze mu gihe cyabanje nubwo muracyabikora kudufasha nta kindi ntabwo usibye kubashimira kuko itangazamakuru mwebwe abafatanyabikorwa ba mbere namwe navuga ko mwagize uruhare runini cyane kugera uyu munsi aho tugeze nabura gushimira badufashije ahantu na koko afite uwa yarwaye ahantu dukorera ndetse no kuba yabashije guha icyo kunywa no mu bindi bindi badufashijemo urabona ko ibyo kunywa byose nyine babiteguriye mubisigaho sinabura gushimira Airtel yadufashije mu buryo bujyanye na communication rwose ntabwo batagize
ndashimira rero abahanzi bo ndacyakomeza no kubashimira rwose n'ubu turacyari kumwe mwese mwese turabashimiye urumva nabikugeza umunsi mwiza bisigaye nawe ku cyumweru twabateguriye amabaji abo twabanye muri ibi bihe abo twakoranye ufite ububasha bwo kuzabasha kukabaringazi bya iventi haruguru uzaba ari kuri sare bazabona baji yayo ubashe kwinjira tuba nta kinambwira rero mukomeze kudufasha mukomeze gutumira abanyarwanda ikinambwira ni uko wenda tutanavuze ni uko muri iki gikorwa buri munyarwanda wese yemerewe uzaza gushimira Cecile Kayirebwa kuko ni uruhare rwa buri wese igihe ni umunyarwanda ubaye n'umunyarwanda uva ku gikorwa gihuje abanyarwanda baba muri diaspora n'abanyarwanda mu gihugu buri wese yemerewe kuzana ishimwe rye ufite inka uzayizane inka iyo ari yose ntuzane iyo mu mufuka ntuzane iyo mu rwuri rwose n'umwanya wawe mu mwanya ufite igitaramo giteguye tuzatanga umwanya buri wese abashe gushimira abahanzi nyine nk'indongozi z'umuco kuri uriya munsi uva ngo hari inota yagenwe abahanzi bazabaririmbira ariko hari inota yagenwe ku buryo uzabasha gushimira Cecile Kayirebwa kuko ni umunsi we uriya ni umunsi wa Cecile Kayirebwa hari n'abandi bahanzi umwaka utaha nabo bazaba umunsi wabo ariko uriya ni umunsi wa Kayirebwa wihariye mu buryo buri wese nari umunyamakuru ushaka kumushimira umwanya ni uwawe nta muntu uniga mu ijambo twese twese rwose ni karibu tutumweje murakoze cyane mbere y'uko dusoza hari umunyamakuru utabonetse ugejeje ikibazo ngo gibaze Bwiza ndetse na Omar ngo nimba icyo ari igikorwa ngarukamwaka nk'uko wanditse hano ngo ni inshuro ya mbere ikindi cya kabiri ngo mugendera kuki mutoranya abahanzi mugomba gushimira kasubiza kimwe kindi ngo mara agisubiza iki ni igikorwa turabivuga buri munsi mu rwanda tujyamo amabwiriza twakoze twarayibuze iki ni igikorwa ngarukamwaka ni ku nshuro ya mbere tuzagaruka buri mwaka kizakina kuko abahanzi baracyahari kandi abo gushimira baracyahari ku bushobozi twari dufite twumvaga tugomba gushimira Kayirebwa akaba ari umuhanzi ubanziriza abandi n'abandi bazakomeza bashimirwe sinave gusa nawe uzadufashe gushimira abahanzi ikindi reka mba gisubize murakoze n'amakuru utaje kubona n'abandi